Rwanda hakitwa ibusasamana, iburaramana n'ibukinanyana. Umwami akaba uw'Abanyarwanda bose. Ntabwo uje kugwiza abanzi b'u Rwanda, uje kugwiza abarukunda. Ntabwo uje kugwiza ibihuru n'inyamaswa, uje kugwiza inka n'abana mu gihugu. Uri umwami, agatsinda nturi umutwa, nturi umuhutu, nturi umututsi, uri umwana w'Imana wavukanye imbuto. Abanyarwanda bakabana mu mahoro, bagasangira, bagasabana, bakagabirana inka n'abageni, bakaganuzanya. Kuganura kwari ugusubira ku isoko nk'Abanyarwanda. Abaturage bakiyibutsa ko bahuje gakondo n'ibyiza byayo Imana yabahaye, bakayishimira. Niyo mpamvu bayituraga igitambo mu byo yabahaye, bahereye ku mbuto nkuru bejeje. Umukoroni ahaziye areba ibyo byiza yiyemeza kubisenya, yitwaje amoko ngo abone uko adutegeka. Diviser pour régner. Umwami yamburwa ijambo, twitwa abapagani, ubumwe burayoyoka. Aho niho twaburiye ubunyarwanda, tubura ibyacu byiza, tubura ubuvandimwe, tubura gakondo, tubura u Rwanda.